twongeye kubasuhuza, amahoro y'Imana abane namwe. Muri iki cyumweru rero tugiye gutangira insanganyamatsiko ivuga ngo urufatiro rw'ingoma y'Imana. Urufatiro rw'ingoma y'Imana. Mbere yuko tujya mbere y'iki cyigisho cy'uyu munsi, icyigisho ingingo yo ku isabato nimugoroba, tubanze dusenge Imana. Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimye, turaguhimbaje, uhabwe icyubahiro. Tugiye gutangira icyigisho gikomeye cyane, urufatiro rw'ingoma y'Imana. Turagusabye kugira ngo uduhe gusobanukirwa n'ibyo tugiye kwiga muri iki cyumweru. Ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe, nibyo dusabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Icyigisho cy'iki cyumweru rero kizasingira cyane cyane kuri aya masomo akurikira. Ibyahishuwe igice cya 14 umurongo wa 6 kugeza wa 12, umubwiriza igice cya 12 umurongo wa 13 n'uwa 14, imigani 28 9 ndetse na Daniyeli 7:25. Icyo kwibukwa, ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo mu rubyaro rwe basigaye bitondera amategeko y'Imana kandi bafite guhamya kwa Yesu. Aya magambo aboneka mu byahishuwe igice cya 12 umurongo waho wa 17. Rero nshuti bakundwa, tujye gutangirana iki cyigisho. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe kandi azababashishe kumva iby'amagambo muri iki cyigisho. Aha binyuze mu kwiga Bibiliya mu buryo bwimbitse, Abadventiste baje gusobanukirwa n'akamaro k'amategeko yahera cyane ho mu buturo bwera bwo mu ijuru. Ubwo barebaga ipfundo y'amategeko y'Imana, bamenye akamaro k'isabato. Itegeko rya 4. Mu by'ukuri iri tegeko ni ryo rigaragaza neza ko Imana ari umuremyi kurusha andi. Urufatiro rwo kuramya kose, ingingo izibandwaho by'umwihariko mu minsi iheruka amateka y'isi. Nshuti bakundwa, itegeko rya 4 niryo tegeko rigaragaza ko Kristo ari umuremyi kurusha andi mategeko yose, kandi ni rwo rufatiro rwo kuramya kose. Kandi bene data, ni ingingo izibandwaho by'umwihariko mu minsi y'imperuka cyangwa se mu minsi iheruka amateka y'isi. Rero niyo mpamvu itegeko rya 4 ni itegeko rikomeye cyane tukwiye guha agaciro cyane muri ino minsi y'imperuka. Abantu b'Imana bakwiye ikintu kibatandukanya n'andi madini yose nuko bitondera amategeko y'Imana yose, harimo n'itegeko rya 4 ry'isabato. Uhereye kera kose, intego ya Satani yari iyo kubuza abantu kuramya Imana binyuze mu gutesha agaciro amategeko y'Imana. Satani azi neza ko gusitara ku itegeko rimwe uba ucumuye amategeko yose. Yakobo 2:10. Bityo rero ashishikariza abantu kwica amategeko y'Imana. Satani yanga isabato kuko isabato yibutsa abantu umuremyi ndetse n'uburyo bakwiriye kuramya. Bene data, mu isabato, mu itegeko rya 4 ry'isabato niryo tubonera ko Imana ari umuremyi. Kandi mu itegeko rya 4 ry'isabato niryo ryereka abantu ukuntu bakwiye kuramya Imana. Rero Satani yanga itegeko ryo kuruhuka isabato cyane. Ariko n'itegeko ry'isabato naryo ryanditswe mu mategeko y'Imana yabaga ahera cyane ho mu buturo bwera bwo mu ijuru, amen. Kubera ko amategeko ariyo asobanura icyaha igihe cyose abantu bashaka kuba indahemuka ku Mana, amategeko yayo aba akwiriye gukomeza kugira agaciro, harimo n'itegeko ry'isabato. Bene data bakundwa, amategeko y'Imana akwiye kugira agaciro kandi yose hatabuze n'itegeko na rimwe, yewe n'itegeko rya 4 ry'isabato. Abirengagiza amategeko y'Imana bakica n'itegeko rimwe gusa, bazabarwa nk'uwayacumuye yose. Nshuti bakundwa, ndagira ngo mbibutse yuko intego y'iki cyigisho ni ukugaragaza isano iri hagati y'ubuturo bwera, amategeko y'Imana ndetse n'akaga kari imbere gashingiye ku kimenyetso cy'inyamaswa
Tuzanarebera hamwe akamaro k'isabato ku gisekuru cyo mu bihe biheruka. Amen. Tuzarebera hamwe agaciro k'isabato ndetse no ku bisekuru biheruka. Mu gihe rero twiga iki cyigisho cy'iki cyumweru, tukwiye kuzirikana ko igishingiye mu gitabo cy'intambara ikomeye, ibice 25 kugeza ku bice 27 by'iki gitabo cy'intambara ikomeye. Uwiteka Imana rero adushoboze kwiga muri iki cyumweru tudasibye n'umunsi n'umwe. Uwiteka Imana rero abane natwe, nibyo mbasabiye ubuntu mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.